Uru rugo rw'Impinganzima ya Bugesera rutahwa muri 2018, rwatangiranye ababyeyi 35. Kugeza ubu urugo rumaze kwakira no gufasha ababyeyi bagera kuri 86. Rwose twari tubakumbuye, hari hashize iminsi myinshi. Imana ibaha umugisha. Uko tubaye muri uru rugo, tubayeho neza. Abenshi aho twabaga nta n'uwari uzi undi. Umukuru wacu w'igihugu Paul Kagame yogahorana amata ku ruhimbi, akagira n'abayanywa, na madami we batekereza iki gitekerezo cyo kugira ngo batwegeranye. Turi aho, turamukunda, turamushimira. Imana ibaha umugisha. Tunejejwe no kongera kwicarana namwe babyeyi bacu muri uru rugo rwiza rw'Impinganzima, ngo twongere dusangire ibyishimo by'impera z'umwaka. Dukomeje kubashimira ubutwari mwagize mugatwaza. Iyo tuje kubasura tubona umucyo. Ubuzima bwarakomeje kandi bwarahindutse. Ibyo bidutera ishema, tugashimira Leta nziza y'u Rwanda yatekereje ku masaziro meza y'ababyeyi bacu. Twaje kubabwira ko rero ko mufite igihugu kibakunda kandi kibitayeho. Natwe turabakunda kandi tuzakomeza kubitaho.